Yishimye, yahoraga aganira neza rwose, agasenga yishimye, akajya mu misa yishimye, akajya. Rero ni urugero rwiza yaduhaye. Ab'intwari muzashobora, tuzashobora nako, tuzagerageze twese, tuzagerageze natwe kugira urukundo nk'urugo rwawe Kamba yagize. Abagabo n'abagore bagerageze kubana neza nk'uko Rwabukamba yabanye n'umugore we. Noneho tugerageze no gusenga nka we. Mbese tubanze gusenga, wenda ibindi biziza. Muri make rwose n'ubwo buhamya njye natanga bwiza bw'urukundo no gusenga. Tubike tubishyigikira, tubihe agaciro kabikwiye. Nitubana abagabo bacu neza, tukabana abavandimwe neza, tukarera abana bacu neza, icyo ngicyo. Rwose ndumva Imana izabiduhindura. Muri make rero ni ibyo ngewe nakuyemo by'ingenzi nifuza nanjye ko byazangeraho. Arakoze cyane umubyeyi Angelina, atubwiye ubuhamya bwiza. Umusaza, abantu benshi baciye hano bavuga ubuhamya muri iyi migoroba tumazeho iminsi, icyo kintu bagiye bakigarukaho cyane: isengesho mu rugo, umuco w'isengesho, isaha y'umuryango bari kumwe, bagasangirira hamwe, bagashimira Imana, urugo rwabo rukarangwa n'isengesho kandi n'ibindi bikorwa bigenda biherekeza, nko guha abana umugisha, nko guha abana basura urugo umugisha, ndetse n'abandi bakagenda bishimye. Arakoze rero, arongera rwose arabitwibukije ko abantu benshi babigarutseho, ko bagarutse ku rukundo yagiraga kandi akabagirira bose abagera mu rugo, kandi ahereye iwe mu rugo akaharema amahoro, amahoro akahaganza. Benshi barabivuze. Urakoze mubyeyi Angelina, no kubigarukaho ndetse ukabitsindagira, kuko nk'umuntu mwabanye igihe kirekire. Nagira ngo rero uyu mwanya ukurikiyeho turebe filime documentaire, nayo ikubiyemo ubuhamya butandukanye ariko mu buryo bw'amashusho. Hanyuma nirangiza turaza kuza kongera gukomeza n'ubuhamya bw'abana be, nabo baze kugira icyo batubwiraho. Igihe barimo kwitegura, umubyeyi Angelina yavuze isengesho, nanjye nibuka nza kumusura kuwa kabiri. Rwose turaganira, ndetse na bamwe mu muryango we barimo umufasha we, barimo Gisele, turicara turaganira. Ndamubwira nti: "Ese muzehe, ufite imbaraga aha, ko twamenyereye ko umuntu aza ukamusengera, nawe akagusengera, ukamuha n'umugisha, urumva uri bubishobore?" Aravuga ati: "Ndi bubishobore." Nuko aratangira, ariko ukabona yuko afite imbaraga nke, ariko isengesho rimuzamukamo, ubona ashaka rwose kurivuga. Nuko tukajya tumuhamagarira gusa n'utangira, turamubwira tuti: "Tangira uvuga ngo 'Nyagasani Yezu.'" Nuko ahita atangira, tureba mu maso, aravuga ati: "Nyagasani Yezu, impuhwe zawe zirambangata. Kristo Yezu akuzwe, amen." Nuko yavuze: "Nyagasani Yezu, impuhwe zawe zirambangatana. Kristo Yezu akuzwe, amen." Atureba mu maso, afite intege nke. Nuko rero turatekereza. Mugatekereza, ese mukagira Imana mwe, murumva namwe vocabulaire ko isa n'ikomeye, n'andi magambo mato mato byaramugoraga, ariko dutangazwa n'iryo sengesho rimeze gutyo. Impuhwe z'Imana rero yaraziyambazaga kandi arazidusigiye. Murumva ko rero ari ubutumwa bundi ngiye ku bwanjye numva bwasigayemo nyuma ya Pasika. Amaze kumva Pasika, mu cyumweru gikurikira Pasika, twitegura icyumweru cy'impuhwe z'Imana, nuko akiyambaza impuhwe z'Imana bigeze aho ngaho. Murumva ko rero mukecuru Angelina yabivuze, nanjye numva birankomanze, numva nanjye nabibagezaho. Murakoze rero. Reka tugezeho iyo filime documentaire, noneho tuze gukomeza n'ubuhamya.